se calma tu sad a cara banare me weyo na jan shirara e disse bona si ti wey na jan si vivo gamba e se fites ova e cantiro pensi e fitinha nye Nagira o ebuje, dinha jazis a cama, e juro e cabo a chumama, pensava e tirimisa, na minha zava e bucu, pensava e tirimisa. Ngongero utanabise cyane umunsi waramutse nabi gusa. Urambwira se cyangwa utegereje kumbaza icyo bazaza? Ibyo urabizi. None nkaba ndi kukubaza iki? Ni Mike. Mike. Iniga ya cyenda none acyahangayika bigezaho uwo muvandimwe umpangayikishije asimana ubona nzabona umugabo Scovia reka nkubwire sibyo gukundana buri musore wese ugusabye urukundo ntibiba bisobanuye ko ari we wazagira umugore Yes, hello. Yeah, in Scovia. Okay, Murakoze. Nakubwiye ko nzagutungura. Kagira inkuru. Wumbonye akazi muri hotel? Oh. Félicitations. Chale, kare ndi kwitegura nzatangira akazi ejo. Zere kutagiye kunyibagirwa kubera akazi. Ese ko wajya nkunyi gukora amamiliyoni? Ntugire ikibazo sitaga. Nta cyambuza aho kwitaho. Amahirwe masa. Ya, sawa rero turasubira. Amakuru ni meza. Nisanze muri quartier wanjye ndavuga nti kuki ntagera nka gusuhuza. Okay. Ni karibu. Okay. Sawa. So.